Bakunzi ba Mario TV, twongeye kwizera ku mana amahoro kandi mukomeje kubana natwe nk'uko mugiye no mubitwereka. Uyu munsi tugiye kuza tubagezaho igice cya kabiri cy'inyigisho ikomeye yitwa umugore kirimbuzi cyangwa se abagore kirimbuzi, bagejejweho ku bufatanye n'umuvugabutumwa Pasiteri Marcelo hamwe n'urubuga rw'ivugabutumwa Compassion. Mu gice cya mbere twabagejejeho abagore kirimbuzi batandatu yo kwirindwa, none muri iyi nkuru turabagezaho abandi bane badakwiriye gushakwa rwose nk'uko umukozi w'Imana yabishimangiye. Ku mwanya wa mbere haraza abagore bameze nk'umusamariyakazi, inkuru ziboneka muri Yohana ibice 4:7 kugeza ku 26. Pasiteri ati, aba ni abagore babaswe n'amoko bagirira neza gusa abo bahuje. Aba bagore kandi ntibajya baha agaciro gusezerana n'abagabo babo, yaba muri leta yaba imbere y'Imana. Bumva kubana nabo mu mazu bihagije ndetse bakaba banatandukana uko bishakiye. Aba ni abagore bakunda kuvuga no kumva iby'Imana ariko ntibareke ibibi bakora ngo bahinduke. Ku mwanya wa kabiri hari abagore bameze nka Rasheli, inkuru ziboneka mu ntangiriro igice cya 31:33-35. Aba ni abagore bafite uburanga ariko bagira kandi bagasenga ibigirwamana, nyamara abagabo babo ari abakozi b'Imana cyangwa se abakristo. Muribuka nk'uko Yakobo yabanaga na Rasheli. Ati kandi aba ni abagore bazi kubeshya cyane, bakagira n'amabanga mabi abagabo babo badashobora kuzamenya, bikaba biboneka mu ntangiriro ibice 30:1-3. Ati aba ni abagore babura urubyaro bagahindura abagabo babo ba nyirabayazana b'ikibazo, kuko Rasheli yahoraga asaba Yakobo umwana aho kujya gusenga Imana. Abagore bateye nka Rasheli bagira ishyari, bakanifuza iby'abandi, abana, imitungo n'ibindi byose, aho gutegereza igihe Imana izabibukira. Ku mwanya wa gatatu w'aba bagore harimo abagore bameze nka Hagari, inkuru ziboneka mu ntangiriro ibice 16:1-5. Ataba ni abakobwa baza gufasha abagabo bafite ibibazo byo kutabyarana n'abagore babo bakababyarira, bakoresha ubushobozi bwabo bwo kubyara nk'intwaro yo gusenya ingo zabo z'urubyaro, aho kuzabikoresha mu gushimisha abagabo bazabashaka babikoresha mu kubabaza abagore babuze urubyaro. Pasiteri Marcelo akaba agira inama abakobwa batwaye abagabo n'ababandi bitwaje ko bababyariye ko bagomba kubasubiza abagore babo, kuko nibatabikora Imana itazabura kubibabaza kabone niyo baba barabyaye impanga. Ku mwanya wa kane Pasiteri Marcelo yashyize abagore bameze nka Yezebeli, inkuru ziboneka mu Bami ba Mbere ibice 21:5. Ati abagore bameze nka Yezebeli ntibemera guca bugufi, bahora bashaka kuyobora abagabo babo bakanakora ibibi mu izina ry'abagabo babo, bagira iterabwoba rikabije yaba ku bagabo babo, ku bana babo ndetse no ku baturanyi. Ati aba ni abagore bagira ubugome bw'indengakamere kurusha n'abagabo babo, ku buryo badatinya no kwica kuko Yezebeli yishe Naboti. Ba Yezebeli bakunda abahanuzi b'ibinyoma babahanurira ibyo bashaka kwiyumvira, kandi bagakunda gukoresha abakozi b'Imana ibyo bishakiye kubera ko babarusha ubutunzi. Ati aba bagore bakunda kwiyitirira cyangwa se kwiha imihamagaro badafite, nko kuvuga ivanjiri cyangwa se ijambo ry'Imana, gushinga amadini n'ibindi, bagambiriye kwigaragaza cyangwa izindi nyungu. Ati ba Yezebeli bishimira gukurura abagabo b'abandi nubwo baba bafite ababo, bakunda ko abagabo batari ababo babwira amagambo meza, ndetse bakunda kwitaho no kwigira beza ngo abagabo b'abandi nabo babakunde cyangwa babarangaze. Ibi bikaba biboneka mu Bami ba Kabiri ibice 9:30. Pasiteri Marcelo aharagira inama abagore n'abakobwa kwita cyane ku bwiza bw'imbere mu mutima kurusha uko bisiga za makiyaje za mekapu n'ibindi, bashaka ubwiza bw'inyuma. Abagore bameze nka Yezebeli basenga ibigirwamana nk'uko Yezebeli yabikoraga, kandi akarwanya cyane abakozi b'Imana agahora ashaka uko yabagusha. Bakunzi bacu, ntibagirukana kuri subscribe ndetse no gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu uko tuzajya tubibagezaho. Tubifurije amahoro y'Imana, tugumane kuri channel.